Nuko mubibona turi mu karere ka Rubavu, turi mu murenge wa Rubavu, aha turi nonaha ubwo murimo kugenda mubibona. Hasadutse natwe ubwacu tuhahagaze, umugore nyiramazu yarize bimeze nabi. Aravuga ati noneho abana banjye ndabigenza gute? Uwabivuga atabyibonera ntabwo yabasha kugira ngo abyumve, kuko muri kano kanya Imana yonyine nishobora kukwereka uburyo bihagaze. Umutingi turaza ukumva umuntu agiye akagira ngo agiye gutebera neza. Abana barimo kurira hanze, ibintu babicumbikishije mu baturanyi, mbega birimo kubera Rubavu. Nagahoma munwa. Ikibazo gihari nuko noneho harimo kurangiza gusaduka, hakazamukamo icyuka gishyushye, yewe hazamukamo n'ibyokotsi bigaragara ko biri kuri risike ko maguma zishobora no kuza gutungukira mu karere ka Rubavu. Kaza mu kazi, ariko inkuru iyoboye izindi weekend yose ni iruka ry'ikirunga. Ni iruka ry'ibirunga hakurya hariya, nabonye harimo n'uburangare, harimo n'ibintu bimeze nka ruswa. Kungo abantu bahabwaga amafaranga ntabwo bayakoresha ibyo bagomba kuyakoresha, bituma abayabahaga noneho bavuga ati wapi ibindi byakunda, bigatuma rero barabategura bakurikirana iby'ikirunga buri gihe umunsi ku munsi. Kuko akenshi iki kirunga ngira ngo kerekaga kuruka muri za bibiri na kabiri, ariko ubundi ikirunga iyo ugiye kuruka, tureke wenda n'abashinzwe meteo cyangwa se kureba uko imiterere y'ibirunga bimeze, ibiyakitifu n'ibyamaze kuzima, nawe uhatuye ngira ngo icyo kintu ubasha kuba wakimenye, kuko iriya mitingito ya hato na hato itangiye kuza ubizi ko kituye kiruka, kandi kiri no mu birunga ngira ngo muri Afurika bikiri active. Rero abari bahaturiye bibiri kabiri, bon, wenda ikintu cyabayeho ni uko batabamenyesheje yuko cyongeye kandi kiri hafi, kuko gupima barapima bakabibona. Ngira ngo rero uburangare bwabayeho, nigeze nsoma inkuru zitandukanye bavuga yuko hajemo nyine kwirengagiza cyangwa se no kudatangira amakuru ku gihe, ngira ngo abonye abantu bose bambuka baza mu Rwanda, abakongomani bari bahunze barara muri stade bamwe n'abanyarubavu, ariko nabonye hano ku ntuza ari umunyamakuru wacu wanditse ku rubuga avuga ati baraye hanze kubera ibintu by'imitingito. Imitingito urumva hari imitingito minini iza mbere y'uko ikirungo kiruka, hari n'ikurikiraho nyuma y'uko ikirunga kimaze kuruka ariko gisa nkaho kirimo kirazima. Nari i Kigali nayo yumvaga imitingito, njye numvise umutingito nka saa moya gutyo, umutingito nawumvise, ariko abantu bari Rubavu baraye hanze, kuko kurara hanze byo ni ibintu byumvikana, kuko ntabwo waza kurara mu nzu ziko hari umutingito zishobora kugwira, cyane cyane nyinshi mu nzu zamaze kugira ngo zamaze kwangirika, n'inzu zishobora kugwira burya, cyane cyane ko burya hari inzu ziba zidakomeye, nubwo zaba zikomeye burya umutingito ni ikintu kibi cyane. Benshi rero muri 2022 twari batoya, amafoto mwakomeje kubona kuvuga nkoranyambaga atambuka ikirunga kiri kuruka live cyangwa se bigaragara, benshi twe twari bato ntabwo twabibonye, ariko nkamwe bakuru ngira ngo mwarabibonaga. Rero bari benshi bakomeje kuvuga bati se ibi bintu koko bibaho, kenshi tubibona mu bihugu bigiye bitandukanye muri za Amerika, za Indonesia, za hehe, ariko twebwe nkatwe batoya kubona ikirunga kiruka kuriya wasangaga ari inkuru abantu benshi batihanganira kubona. Gusa inyuma y'ibi ngibi hazaho nanone izindi ngaruka, cyane cyane ingaruka z'ubukungu. Tunashimira inzego z'igihugu kuba zagiye guhumuriza abaturage, ariko muri Congo ho nyine ngo amakuru sero y'amakuru nagiye nkurikirana, Congo ho buriya byabaye bibi, kuko ngo abapolisi ngo baragiye babwira abaturage ati mwebwe ntacyo muri buze kuba, noneho musubire mu ngo zanyu, noneho baravuga ati reka tube twibere hanga, bagiye kubona abona ya mazu yabarahiye babwira ngo nibasubiremo. Kugira ngo rero hari inzego zitareberera abantu abaturage babo neza, ariko leta y'u Rwanda iravuga ati mwebwe nimuze, n'abakongomani uzi ko baje bakazi Rubavu hari bakavuga ati nimuze mwigire muri stade aho ngaho, nabonye n'umumama wabyaye baramwakira bavuga ati ngwino rwose wowe byariye mu Rwanda bw'i Congo. Rero ni ibintu ubona hari ibihugu bitagira organization ibintu nk'ibi ngibi bitareberera abaturage cyane, uretse ko na perezida wa Congo yari ari Burayi, uzi ko ari kuryoshya Burayi, yahise avuga ati reka ntege indege
abanyekongo batazamara nk'umuntu w'ikigwari reka nze ndebe ariko niyo yaba ari mu kazi mu butumwa bw'akazi abo n'ibindi byo tuvuga ahangaha ntabwo his excellency buri gihe azahagarika urugendo rwe yaje kureta agenda neza hano epfo muri ntusa wa ngo ikirunga ntabwo kiruka umunsi umwe ntabwo ari inkubi kubita ngo bite birangire ntabwo ngizitunguranye simpanuka ni ibintu kirunga giteguza abatuye aho ngaho harabanza hakaza umwotsi hakaza imitingito abantu bakivakiwa kubigenda none uko wa muturage ubutuye hasi wavuga ati sigakazu kanje ni hene zanjye abone kwa mukecuru avuga ngo njye ni hene z'eshatu yarazigihagira zigaro kwemvaga avuga ati ndisiga sinzi ko zizaze hasanga aje no gusanga abanyoni bari kuzishimuta bakazirya abanyoni bazishimuta bakazirya abantu be bari rubamaze kutubwira uko bimeze aho ngaho Jeff dufashe turebe ikintu ibintu byifashe hari hirya muri bagenzi ariko kwa gatano bintu kuzasubira Rusizi ukareba situation ko maiza kabisa nyakarenzo yes Jeff red dufashe dukurikirira inkuru tugaruke mu kanya bajya baca umugani mu Kinyarwanda ngo akabigasekwa nk'akeza aha ni mugiye mu karere ka Rubavu mu bice bitandukanye abagabo abagore benshi bibereye mu mihanda kubera ikibazo cy'umutingito ni umutingito ukomeje kugenda wongera ubukana aho urimo kuba byibuze nka kane mu isaha umunyamakuru wa BTN yazengurutse mu bice bitandukanye by'aka karere icyagaragaye nuko nabari mu ngo zabo abenshi bari basashe hanze ariho biryamiye Omari tumusanze arya umuceri ku muhanda bagenzi be bamuseka nyamara wati uramira ntibimanuke kubera impungenge aha kandi nta busanya na bagenzi be ahubwo igi irenze nidako ndabona icyo n'ibibazo by'umutingito twaryamye urumva twagize impungenge zo kutarya urumva ni muri byo ngiye ko kibazo cyane gikomeye cyane mu karere ka Kicukiro urabona mu ijoro uyu munsi ntabwo twaryamye abantu twaraye dusohoka turabona turi hanze kubera impamvu nyine z'umutungo abantu twaraye duhagaze ngiye mu muhanda izi saha ibintu birakomeye cyane aha ngaha mu karere ka Kicukiro nkomeza dufasha guhagarara ku masengesho imana ikatworohereza ntabwo birakomeye ubu ngubu twe turi gutangira gutekereza se turabigenza ubu tuva mu karere ka Kicukiro wenda tukaba tukimutse byamara kurangira tukagaruka ese turabigenza ubu ni byo twatangiye gutekereza kubera ko urabona uyu munsi wa kabiri turi tutaryama ntabwo byoroshye ababyeyi nabo bati ntiwabona amashereka mu gihe udatekanye iminsi ibaye ibiri tutagoheka batiyo tuba dufite abo turindisha amazu yacu twahitamo kuba tugiye ahandi kuko ibi birahangayikishije cyane bongeraho bati ibibi birarutana korona twabonye ko umuntu yayirinda ariko ibi byo kubyirinda biragoye kuko bidatanga agahenge gisimineza sema korona na tremblement korona ineza bakia tremblement naenda juu tremblement hakuna gisi mtu anaweza weza ji kujilinda hayo me korona tunajilinda tunavala makashi ne tuna kamata ma mesure de prudence me hii tremblement vraiment kujilinda kujiprotegea iko nguvu sana kimbia watu wanaweza kimbia tutakimbia sasa utaacha manyumba utaacha nyumba unakimbia na kwenye utakimbilia nako ni problem tu yengine ni kuomba tu Mungu atusaidie juu hakuna vitu tunaweza fanya. Aba baturage bavuga ko nubwo waba ufite umutima ukomeye gute ngo utabasha kujya mu nzu ngo hanyu murya musinzire. Twiruka duhunga amazu hagati nyine aho wenda tutapfa amazu atapfa kuba kurabona amazu menshi yagiye atatuka ibirahuri byamenye umva tugiye zaba ari mbi cyane aba baturage kandi ngo leta nibagira inama ababishinzwe bababwire nimba bizakomeza bityo bakaba bashatse aho baba bagiye ako bibaye byiza bashikariza abantu kuzajya hajya hanze kuko bino bintu bibi cyane hari abantu babinegirije akaguma mu nzu bitewe n'uko abantu bagenda baba bababwiye ako ubuyobozi babwiye basohoka bakajya hanze nk'abandi njye icyo twahisaba cyane ni uko yadutekerezaho ikareba
urabona ntabwo ubuzima turimo kakanya turimo ubuzima turahangayitse kwacu kubera ko icya mbere iyo umuntu ataryama kuryama ni ikintu umuntu aba akeneye mu buzima ntabwo turi kuryama amanywa ntabwo turi no ku manywa biri kuba ejo umunsi wose ku manywa ntabwo byarenzaga iminsi ibiri itatu bitabaye kumva nta kintu wakora bimeze kuriya ubwo rero bidufashije ikadutekereza wenda nimba ari ukuba twa bigikomeje gutya bikomeje gutya mba twaba tuvuye aha ngaha wenda tukaba tugiye ahandi wenda nabyo byaba byiza kurushaho hari umuntu ushobora kubyumva gutya akagira ngo ni ibintu byoroheje ubwo umunyamakuru wa BTN yateguraga iyi nkuru byari ku isaha saa kumi n'igice za mu gitondo ubwo umutingito wabaye yewe no gukingura icyumba yararyamyemo bikamunanira yabuze urufunguzo kandi ruri mu rugi byahuriranye kandi n'umutingito wo mu rukerera ubwo abantu n'ubundi bari biyicariye ku mihanda nyamara akavura kajojoba ariko ukabona nta n'icyo aba babyeyi bibabwiye umuyobozi w'akarere ka Rubavu kandi Bwana Habyarimana Gilbert ku munsi w'ejo yaje kugaragara mu kinyamakuru kimwe gikorera hano mu Rwanda ahamya ko imitingito ikomeje muri aka karere yewe ko hari n'amazu abiri yasenyutse yasabye abaturage kwirinda kujya mu nzu kubera iyi mitingito nubwo bamwe batumvishe ubutumwa uyu muyobozi yatanze ngo bo baraye hanze kubera kurengera amagara yabo BTN TV mu karere ka Rubavu ndi Imana yawe ndaje